Mwiriwe shofe, mwazimya imodoka yanyu tukavugana. Turi muri gahunda yo kugenzura iyubahirizwa ry'amabwiriza ya RURA agenga serivisi zo gutwara abanyeshuri muri bisi. Turagusaba bimwe mu byangombwa bigenwa n'ayo mabwiriza. Mwaduha uruhushya rwanyu rwo gutwara ikinyabiziga, icyemezo cy'ubuziranenge bw'ikinyabiziga, ubwishingizi bungana n'umubare w'intebe ikinyabiziga gifite, icyuma cyifashishwa mu kumena ibirahure igihe habaye impanuka. Imodoka igomba kuba ifite akagabanyamuvuduko ndetse na GPS igaragaza agace imodoka iherereyemo. Buri bisi igomba kuba ifite umugenzuzi ufite ibikoresho by'ubutabazi bw'ibanze, first aid kits, ndetse unashinzwe umutekano w'abana. Ibigo by'amashuri namwe abafite bisi zitwara abanyeshuri, muributswa ko imodoka zitwara abanyeshuri zigomba kuba zifite icyapa kigaragaza aho gufata no gukuriramo abanyeshuri. Ikindi, imodoka zitwara abanyeshuri zidafite ibirango by'ishuri zirangwa n'ibara ry'umuhondo mu rwego rwo kuzitandukanya n'izitwara abagenzi mu buryo bwa rusange. Babyeyi namwe barezi, twiharire abashoferi ubuzima bw'abana bacu, dukurikirane umutekano wabo bajya cyangwa bava ku ishuri. Gerayo amahoro.